Muraho neza nshuti zanjye, nshuti zacu, umuryango wacu, ikaze hano kuri Grace Kitchen. Nk'uko mubibona rero ntangiye gutya, noneho sinzi agashya nazanye, ntangiye gutya nkata karoti dutoya, ngiye gukata ibi birungo nshira ku gasiniya. Mpereye kuri karoti, mfitemo inyanya na puwaro. Yego, ibyo nibyo ngiye kubanza gukata. Mu gihe nkiri kubikata rero, dukomeje kubashimira mwebwe mwakanze subscribe, dukomeje gushimira mwebwe mudahwema kureba amavideo yacu, mudahwema kudutera inkunga y'ibitekerezo. Imana ibahe umugisha, abatera comment na like, Imana ibahe umugisha. Hanyuma namwe bashasha turabakiriye hano muri uyu muryango mugari wa Grace Kitchen. Nukuri mwiyumvemo ikaze, Imana ibahe umugisha kuba mwaduhisemo. Nukuri turabakunda, ariko ntimuze kwibagirwa gukanda subscribe, amavideo yacu muyarebe muyarangize, hanyuma muduhe na comment kandi muyasharinge ku bandi bantu, kugira ngo turebe ko twabona amasaha 4,000 mu mwaka kuva dutangiye iyi channel. Yego mw'abantu mwe rero, ibyo ngiye guteka muraza kubibona, ntabwo mbibabwiye, nta nubwo nafashe ifoto yabyo ngo mbanze mbibereke. Ni ifunguro ryoroshye buri wese yabona, ritwaye ibintu bisanzwe, rikeneye ibirungo bisanzwe, karoti, igitunguru, inyanya, icyo washaka cyose washiramo. Ubwo rero twatangiye dukata. Aha nari ndimo ndakira abantu bashasha, nizere ko mwiyumvisemo ikaze hano. Nukuri muhagume ntimugende, kuko turabakunda. Ubwo rero maze gukata karoti, nshyizeho izi ni puwaro turangije. Igikurikiyeho nacyo murakibona, hakurikiyeho inyanya, kuko ndi bukoreshe ibintu hari karoti, hari puwaro, hari inyanya bitatu, hari n'ibindi 2 muri bubone nyuma turi kubiteka. Guys, mumeze mutaho ngaho, nizere ko mumeze neza. Rero abatameze neza mwihangane, kuri iyi si niko bimera. Umva bucya bwitwa ejo, kuri iyi si ni hasi hejuru. Nukuri icyo gihe nikikugeraho uzamenye ko buri wese icyo gihe kimugeraho. Ntuzihebe ngo witotombere Imana ngo ugira ngo ni wowe gusa. Buri wese icyo gihe ku isi kimugeraho. Uyu munsi aba yishimye, ejo akababara. Umunsi biba bimeze neza mu ikofi, ejo bikanga. Buri wese nibwo buzima tubayemo. Nukuri mujye mubyihanganira, tujye tubyihanganira. Gusa ahazamuka haba hanamanuka. Uyu munsi ushobora kuba uri mu bukene, uri mu burwayi, uri mu bibazo bitandukanye, ariko ejo bikagenda neza. Bisaba ikintu kimwe gusa, ni ukwihangana no gusenga. Niwihangana ugasenga, isi uzaba wayishoboye. Aha dusubire rero mu byo twari turi gutegura. Urabona inyanya uko nakuyemo imbuto. Ndakoresha biriya bishishwa kuko naguze inyanya zikomeye cyane, zimwe mwita ngo ni inyanya za salade, zifite ibishishwa bikomeye, kugira ngo nze kubasha kubikatamo kuriya. Zose rero niko turi buzikate. Turagerageza gukata size imwe ni ya karoti. Uragerageza nyine, ntabwo byangana, ariko nawe uragerageza. Yego. Tumara kuzikata murareba ibikurikiyeho. Guys, muri iyi minsi rero ndi mu mashini, ndi gushima Imana. Nukuri Imana ndashimira n'umuntu wampaye amashiga, akampa n'icupa rinini rya gaze. Ntago ashaka ko muvuga, ariko ndamushimiye. Ariyizi, nzi ko ankurikirana buri munsi. Video nshizeho yose arayireba akayirangiza. Umva, nukuri ndamushimiye. Imana imuhe umugisha. Mw'abantu mwe aha hanze, abantu bafite umutima mwiza baracyahari. Umuntu ntakakugirire nabi ngo ugire ngo abantu bose niko bakimeze. Hari abantu bafite umutima mwiza barahari, nta nubwo bajya
biyerekana cyangwa biyaboneshe nka kwa kundi abantu birata ibikorwa byabo bibi. So rero umuntu mubi yagerageje gukora akantu keza nk'uko urugero nk'uku nguku wenda uyanguriye ishiga ukangurira n'icupa rya gaze, we umva aba ari proud yuko uhita umutangaza cyangwa we akagutanga no kubitangaza. Guys, abantu beza rero barahari. Dore ya mashiga nababwiraga ngaya hano, dore ntetse amashaza, ntetse n'umuceri. Guys, ibiryo tugiye guteka ushobora kuba wari ufite amashaza atetse cyangwa se umuceri, wa muceri tujya dusigaza ukaba wahita ubiteka utabanje kubiteka. Dore ibyo tugiye gukoresha byose haraburaho iki? Umuceri, ubundi ndakoresha n'akamagi n'umunyu na bureba. Ndakoresha bureba. Abakunzi ba bureba rero nababwira iki? Yego, iri funguro riraza kuba riryoshye. Iri funguro abantu b'abasiribateri bararikunda ndetse n'abandi bantu benshi kuko ntabwo ritwara igihe kirekire. Iyo ufite wenda amashaza atetse, ufite n'agaceri warayitsigaje, ushobora guhita ucapurisha ubundi ukigira mu kazi umeze neza. Rero tugiye gutangira guteka umuceri wacu urimo amashaza. Urimo amashaza n'imboga. Imboga ubwo ni karoti, ni ziriya puwaro. Yego, turashiramo bureba. Ngiye gukoresha ikiyiko kimwe ariko nta gutegereza kuhita iyenga kugira ngo itaza, niba nabyita gushirira, niba nabyita kuba umukara. Iyo nkimara kuyishiramo ngewe mpita nshiramo ibyo ngiye guteka, ikaza kuyenga nabyo birimo. Kuko kugira ngo iyenge bitwara akanya kandi ntabwo ari byiza ko isha cyane. Noneho umuntu ukunda bureba cyangwa amavuta y'inka gutekamo ibiryo, wumva ibiryo bimeze neza bya hatari. Ariko utayifite twakoresha ya mavuta asanzwe, ubuto cyangwa se ayo usanzwe ukoresha. Karoti rero turi kuziteka, urabona na ya bureba ko irimo, sinzi nimba uri kuyireba, ntabwo irayenga. N'iki kiyiko nayo nkirekeyemo kugira ngo bureba iriho ibanze yenge, ariko mbonye kiri bugwemo ndakoresha ubundi buryo kugira ngo nkureho iriya bureba yasigaye ku kiyiko. Urabona ko iragenda iyenga gake gake. Iyi video nyikoze nimugoroba, nimuza kubona bitagaragara neza mwihangane. Karoti zanjye rero ndinyujijemo ikimamiyo. Urabona ko n'ubundi ya bureba iragaragara, ariko uko igenda iyenga ni nako igenda yinjira muri bya biryo, muri ya za karoti. Karoti zanjye ntabwo ndi buzihishe cyane, zigomba kuba imijurwe cyangwa imikucu bitewe n'uko uvuga. Aravuga ngo ni umukucu, abandi ni imijurwe, biterwa n'ibyo nuko byita. Nshiramo za puwaro. Puwaro nazo ni imboga, ni mu bwoko bw'imboga. Udafite puwaro wakoresha puwavuro cyangwa seleri, biterwa. Njye nakoresheje ibi ngibi nyine kuko ari byo nari mfite. Yego, urakomeza ukagaragura ugategereza ko bisha ku rwego ubishakaho, niba ari umujugwe, niba ari ukubihisha cyane. Ariko iyo ugiye kubiteka mu muceri kugira ngo bize kuba bigaragara neza, ntabwo utuma bisha cyane. Iyo bihiye cyane biragenda bikaba nk'umutsima wafatanye. Shiramo akunyu gake gake cyane kuko mu muceri harimo akunyu, kandi bukoreshe n'akamagi. Turagaragura rero, urabona ko kagapuwaro na karoti bifite agasura keza, biraryoshye. Guys, mumbabarire muri iyi video muyirangize. Ni inkunga ikomeye cyane. N'ubundi mwarandebye, n'ubundi mukomeze mundebe mwinsiga ubu ngubu, ahubwo musharinge no ku bandi nabo bakande subscribe, turebe ko aya masaha twazayagezaho. Guys, rero ya mashaza natetse ngaya, ushiramo ayo ukeneye
bitewe n'umuceri ushaka guteka uko ungana. Nabonye yose ntari buyashiremo, nabonye ari bube menshi. Ndakomeza ndateka kugira ngo amashaza nayo afate muri kabureba. Bitaratinda rero urabona ko niyegereje inyanya. Muribuka ko nakoresheje ibishishwa kugira ngo nazo zize kuba zigaragara. Guys, niba ugejeje ayahanga, niba utegeranye ahanga utarakanda subscribe, wankandiye kuko kanda kuri subscribe kandi no gukazogera kugira ngo ujye ubona video zose dushizeho zikiri nshasha. Iyo twauploadinze yose igihita kugeraho mu ba mbere. Guys, rero twakomeje guteka kugira ngo bifate n'irange, bifate n'akabureba, kuko n'ubundi biba bihiye usibye karoti. Noneho dushizemo za nyanya. Izi nyanya nakoresheje nenye, utazireba ukagira ngo ni nyinshi, nenye gusa zari nini. Urabona ukuntu mbese bisa. Mbere y'uko umuntu arya amaso arabanza akarya, kandi tudakoresheje ibirungo byinshi cyane. Wow, kurya neza ntabwo bisaba ibya mirenge. Yego nabyo bifite ni sawa, ariko rwose urabona ntabwo bisaba ibya mirenge. Isa neza cyane. Turategereza inyanya rero zifiteho umwuka uzikubite nazo, ariko ntizishe cyane nazo ngo zisaye. Noneho nyuma turaza kuza gushiramo umuceri. Nawo ushiramo ushaka bitewe n'abantu ugiye kugaburira, bitewe n'uwo ushaka guteka. Dore za magi rero nzishizemo. Nagiye nigengesera ku bintu bijyanye n'umunyu, ko magi nayo igira umunyu. Yego, nagiye nigengesera ku bintu bijyanye n'umunyu kugira ngo bitaza kuba icyo bita urusoryo, kamera nko mu kabari bagushirira umunyu cyangwa urusenda kuri brochette kugira ngo ukunde ukonsome ibinyobwa byabo byinshi. Muzabirebe iyo mugiye mu kabari, ntihabura ikintu kiba kirimo umunyu cyangwa kirimo urusenda rwinshi. Baba bagira ngo urusenda nirukurya ushake n'icyo kunywa, wongere wiyongeze, wongere wiyongeze. Niko biba biteye, niko biba byestaye. Kazi rero tubashimiye uruhare rwanyu mukomeza kutugezaho. Uruhare rwanyu ni ukutureba, mukaduha comment, ndetse mugasharinga, mukaduha na like. Urwo ni rwo ruhare mvuga. Ni ukuri mwabanye natwe, mwaratwumvise. Guys, reka tubanze dushiremo umuceri. Urabona nabona ari ngutetse aka kanya wari ugishushe. Ndabona uyu nguyu uhagije, kuko hano mfite umwana. Iri funguro ndi guteka ntiyarirya ririra umuceri w'umweru, ntago akunda ibintu by'ibirungo. Niba hari abazi umutima uzandange, niba ari kurya inyama acunga za nyama zigifata irange zitarajyamo n'ikirungo na kimwe, akaba ari zo tumuhereza, tugashiramo akunyu tukamuhereza. Niba hari umutima nanjye mugira muzandangire. N'ibiryo byose iyo ari kurya ibirayi agahura n'urunyanya cyangwa igitunguru ahita bireka. Niba namwe bijya bibabaho sinzi, muzandangire umuti. Twavanze rero ifunguro ryacu. Ona sasa, ona chakula. Reba icyo kurya udakoresheje ibikoresho byinshi, utanduje amasafuriya yawe menshi. Ushobora kuba waraje uyu muceri ubundi uri kwihuta udafite umwanya wo kuza koza ibyombo byinshi. Nuko kazi rero hano intego yacu ni ugukoresha bike dufite bikazatugeza ku byo twifuza, kandi mugira ngo murimo murabibona ko imvugo ari yo ngiro. Twatangiye dukoresha akababura k'amakara, nubwo ntituvuze ko twagasezeye. Hari igihe nyine nk'uko twabivuze, ubuzima ni hasi hejuru. Hari igihe byahinduka umuntu akagakenera, ntago wakajugunya. Ariko byibuze imvugo niyo ngiro.
ni ugutera intambwe imwe, ubundi Imana igatera izindi nk'esheshatu igusanga igutera inkunga. Pfa kuba watinyutse. Wa mugore we rero, niba nawe wirirwa mu rugo nkanjye, tinyuka, urashoboye. Tugiye kwarura rero. Aka gasorori, aka kaboro mbanje kukanyuzamo amazi ashushe, ntabwo ari uko katari kogeje. Ubundi iyo ngiye nshaka kugira ngo bize kwibumba, mbanza kunyuzamo amazi mu kaboro cyangwa itasi cyangwa igikombe, yaba ashushe cyangwa akonje, kugira ngo umuceri uze kuvamo neza bidahita binsebya. Ushyiramo umuceri rero utsindagira, ushaka kwarura muri ubu buryo, ugatsindagira ku buryo hasi nta mwenge usigaramo cyangwa umwanya. Warangiza ugahita wubika ku isahani, ukazamura akaboro kawe, umuceri ugasigara ku isahani. Rikaba ari byo dukora rero, ubirebe. Hari abashyiramo amavuta, kandi amavuta n'ubundi uba watetse aba ahagije, ariko iyo kumutse ucishamo utuzi. Hari n'abadacishamo utuzi kandi bigakunda. Ubu ngiye kubika ku isahani, nindangiza nkureho. Urabibona ifunguro ryanjye rero ryatunganye, umuceri urimo amashaza. Urawubona? Urabona ukuntu uryoshye? Guys, muzabikore rero, muzambwira. Mwakoze kubana natwe. Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.